Nyuma yo gutsinda Marine ibitego 2-1, muri muriyumva gute? Ibanga niyo mukoresheje ngo mutsinde Marine? Ikintu cya mbere abanza gushima Imana. Aya manota nyakuye Imana ya Rubamba. Abakinnyi babanje kwirara. Yego, nicyo bari mugiye Ikipe gusa. nk'aho ari abana bakajya gukina imbere y'izamu, bagakora amakosa menshi cyane. Batsinze Marine 2-1, yaranganyije na APR. Marine, APR yaratsinzwe na Hilal. Byose bajya gushima Imana. Kuba mutsinze na match, hahindutse nyuma yo gutsindwa na Marine n'ikipe ya Muhanga. Uyu munsi ubona hahindutse iki kugira ngo mutsinde ino match? Abakinnyi none uyu munsi bakinnye, ariko harimo abakinnyi badafite gahunda yo kuba bakina muri Rayon Sports. Hari abatemerera gukina muri Rayon Sports, sibyo? Bamara yatsinze 2-1. Naho ku bwa Murambi iri kuduhana, reba mu kanya dushije kandi tugiye kunganya, kandi bagakwiye kuba twatsinze twese n'ibitego 4, ariko abantu bakora amakosa yo kwirara. Ikintu nababwira, coach yicara abaganirize, ababwire ko iyi Rayon Sports ari ikipe y'abaturage, ari ikipe nkuru, atari Marine, atari Etincelles, atari Rutsiro. Bityo rero kubwira abakinnyi bacu bakora kimwe, bakore barebe icyabazanye, sibyo? Yego. Twebwe tunabwira abakinnyi bacu. Nyuma y'uko mutsinze ino kipe, mwitegura kuba mugiye gukina n'ikipe ya Gorilla mu cyumweru gitaha mu gikombe cy'amahoro. Niyo butumwa watanga? Ubutumwa natanga, kubera mw'abanyamakuru, nabwira abakinnyi banjye ntibakure, kuko ntabwo tuzi ko igikombe kizagitwara cya shampiyona, sibyo? Wenda ubu ngubu basigayemo amanota 5, sibyo? Kuko APR isigaye gukina umukino wayo na AS Kigali. Nidufashwa n'Imana, APR ikanganya cyangwa igatsindwa, aya 5 tujya kuyakora, ariko ntabwo igikombe cyo ntabwo nyizeye pe. Igikombe ntabwo nyizeye. Igikombe cya shampiyona cyangwa igikombe cy'amahoro? Gitwara icy'amahoro. Ariko shampiyona cyo ntabwo nyizeye. Performance ya Kwizera Olivier itangaza iki kure yitwaye mu minota ya kabiri, ko akinye aregeza cyane? Nawe atangiye kuregeza cyane. Ubutumwa namuha, Kwizera mukuru, turamukunda, kura, sibyo? Bitangiye ibyo kuregeza, reba cya gitego wamutsinze, nawe tukimutsinze, sibyo? Kwizera uri umuvandimwe wanjye, turaturanye iwacu i Kanombe, ariko kura, kura. Mwebwe na Tayici Asumani, mwese muri abakinnyi bakuru. Ubutumwa ndi kubaha, mukure mu mutwe. Iyi Rayon Sports ntabwo ari ikipe iyo ari yo yose. Nakubwiye ko atari Rutsiro, atari Marine, atari Amagaju, atari Gorilla. Iyi ni ikipe y'abaturage. Tuba twaje mu mvura, tukaza gushyigikira, tukemera, tukajya guhanga za he. Ariko ikintu nababwira, ubutumwa nababwira, nimubwire nimukure mu mutwe. Hari abakeneye kongerwa amasezerano. Ntabwo muzongerwa amasezerano, sibyo? Mutari gukora icyo bita bishimishije abafana, sibyo? Mujya gutsinza muza Marine, ariko ubwa Buhati ntabwo perezida nawe yakongera amasezerano umukinnyi gutsinda Marine, ariko bwa Buhati ubwo butumwa ngenda kera abakinnyi banjye, kandi nabo bakure mu mutwe. Ikintu basabye ngewe, mbasaba, ubutumwa mbahaye mu gikombe cy'amahoro basi. Ndagushimira. Ntabwo urakoze cyane. Umutsinzi ikipe ya Marine ibitego 2-1, ni match ubonye gute mu mboni zawe? Iki wakishimira kuri performance y'abakinnyi bawe? Bo, yari match nziza. Ubundi abakinnyi bacu ni abakinnyi beza. Iyo bashaka gukora ibintu byiza barabikora, iyo bashaka no gukina nayo bakina. Ndatekereza ko match yose bagiye bayifata nka match ya finale. Match zose twazitsinda, nta match twatakaza. Ubona ko umutoza yagerageje gukora impinduka ku bakinnyi bose. Wabonye ko Rikawu ntabwo yabanje mu kibuga, kandi wabonye ko Kitoga wamusimbuye yakinnye neza, yaduhaye iyo ntsinzi. Mbega ngewe nyituye Kitoga. Dukiniye neza, ibintu bamutoza mutumye yabiduhereje. Ubu tumeze neza, amatatu turayabonye. Marine twatsinze muri phase aller, muri retour nta kabuza, nta kintu cyari gukina. Nyuma y'uko mwavuye i Muhanga mwiramata ko ikipe abakinnyi bakinye nabi, baremereye, ubona ko nta ntego bafite, uyu munsi bakoseye amakosa. Mu gihe muri kwitegura ikipe ya Gorilla mu gikombe cy'amahoro mu cyumweru gitaha, ni ubuhe butumwa watanga cyangwa ihumure watanga ku bareyo? Bo, ubutumwa natanga ku bareyo Ntabwo banitabiriye, byongereho. Impamvu batitabiriye ku bwinshi, urabona ko amasaha ya match yo gutangira habaye ikibazo cy'imvura. N'abaje hano kuri stade ni abantu duturanye hano hafi na stade, ariko ubona ko bitabiriye. Ubutumwa nabahereza, mu gikombe cy'amahoro finale ndayigeraho, cyangwa igikombe cy'amahoro ndagitwara. Nta kintu kiri bumpagarike gutwara igikombe cy'amahoro. Urabona ko nta manota 3 aratujyana, agiye kuduha motivation yo gutegura match y'igikombe cy'amahoro. Kuko nta buryo ari kumbwira ngo iyi match nayo kuyitakaza, igikombe cy'amahoro nta cyizere cyari kuba gihari. gihari. Abakinnyi bagiye mu mwuka mwiza, bagiye muri mood, umutoza agiye muri mood. Urumva ko ikibazo ikipe nta kibazo kirimo, ubuyobozi bumeze neza, abakinnyi bwafashe neza ikipe. Mbega njye Rayon Sport, umuyobozi Murenzi Abdallah ndabanza kumushimira, kuko hari ikintu habanje guca muri Rayon Sport, ibintu byo kumva ngo bya bintu by'ibibazo, ngo ibintu by'amadeni, ngo ibintu by'amabaruwa, amabaruwa adashira muri Rayon Sport. Ibyo bintu byacitsemo, ibyo bintu Imana imuhe umugisha Murenzi Abdallah. Hakimu, hari icyo ushaka kubwira abakinnyi bajya kuri 14 muri Siporo barangije amasezerano? Ntabwo bafite ko ikipe yanyu mu mwaka utaha muzaba muri kubaka ibintu bishyashya? Bo, ikintu navuga, ubundi Rayon Sport twebwe ubundi tuba turi kubaka, duhora twubaka ikipe. Ikipe izasubira mu matsinda. Ntabwo turi nka babandi bahora bubaka ikipe Izahora i Kigali. Iza guhangana natwe i Kigali. Mukina mu Rwanda Twebwe gusa. dutandukanye nabo. Tugiye kubaka ikipe izajya mu matsinda, kuko twiteguye ko uyu mwaka turi bujye, uyu mwaka turasohoka. Dushobora gusohoka turi aba mbere. Igikombe cya shampiyona turacyakiriho. Hasigaye nk'amanota angahe? Harimo icyizere. Ntabwo birarangira. Ubu tuvuga ni atanu itarakina, Ntabwo ni atanu birarangira. ya APR itarakina n'ikipe ya Kigali. Ntabwo birarangira. Esigaye binkora, ndayizeye. Bo, ikibazo mbajije ko abakinnyi bari gusoza amasezerano, bo bari gusoza amasezerano, ariko abenshi muri bo hari abo tuzayongerera, hari n'abo wenda ku bwanjye mbona batari ku rwego rwa Rayon Sport bagomba kurekurwa. Bo, wenda ngewe, wenda nk'abakinnyi ku giti cyanjye numva bakongera amasezerano. Muri 14. Abakinnyi bakongera amasezerano, ngewe ku giti cyanjye mbona nyine baperforminga ku rwego Youssou rwiza. Diagne. Bo, Richard. Oya, Richard yamaze kwitegura ko azagenda, yabonye ikipe hanze. Bo, Agende. ça va. Ubu ntahari. Youssou Diagne Youssou bazamwongera Diagne. amasezerano. Agomba kuba ari hano Kwizera iwacu. Olivier bazamwongera amasezerano. Yarayanze, Kwizera Olivier Azayemera. yanze amasezerano. Ni kimwe y'Imana. Chimanga amasezerano bazayamuhereze. Azayemera Olivier, ndabizi. Kitoga arahari, ni umukinnyi wacu, ameze neza. Imyaka 2 muri siporo. Bo, hari n'abandi bakinnyi, Olivier n'abandi bakinnyi bageze muri turavugana, batanu ni inshuti bazahereza yanjye. amasezerano. Olivier amasezerano Ariko ubutumwa azayemera. mpereza Bigirimana Bedi, Bigirimana We Bedi muhe yikomereze. ubutumwa. We nawe nta Bigirimana masezerano Bedi aba ari kudukinira nabi, kandi gukina neza we Nta bimurimo masezerano ubwe. ya Bedi Yisubire nkeneye. akine neza, kuko nta buryo amenya ikipe ari gukina iyo ariyo, kuko akina ibintu bitajyanye n'urwego rwe. Iyo ashatse akina neza, ashatse akina nabi. Ariko yisubira dukinire ibintu byiza, kuko abafana Ubutumwa watanga mukina na Gorilla mu gikombe cy'amahoro, murakomeza cyangwa amahoro Twebwe turi bakuramo? finale. Ubutumwa ntanga ku ikipe, ubutumwa ntanga ku ikipe ya Gorilla: Gorilla ndayitera Finale. ibitego 2-0, ngere kuri finali, APR nzayisezerere, nzasohoke nkeye. Reka ngushime. Haji Mudaheranwa. Nongeye gusubiza mwarabu, ndabona nyuma yo gutsinda. Nindangiza manuke mure na Muteteri. Kuri derby yaranyibye. Ariko ngiye gukubitira mu ivi, ngiye gukubitira mu ivi Muteteri, nshaka kumukubita ku buryo ntwara igikombe cy'amahoro ariwe nikuriye. Reka ngushimire, umugoroba mwiza. Yego.